mwiza kuri mwe mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ku munsi w'ejo kuwa mbere nibwo nyakwigendera Celestin Ntawirusha Amaboko yasezeho bwa nyuma ndetse anashyingurwa mu cyubahiro, aho uyu muhango waranzwe n'amarira ndetse n'agahinda. Naho polisi ikorera mu karere ka Kayonza yafashe umugore ukekaho kwaka umuturage miliyoni 2,800,000 amubeshya ko ari ofisiye muri polisi y'u Rwanda. Hanze y'igihugu turaza kuvuga ko abasirikare babiri bo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barashe abantu 15 barabica bitewe n'ubusinzi. Naho Inteko Ishinga Amategeko ya Somalia yarashweho za bombe igihe abayigize bari bateranye. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye, ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma. Tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi ko aya makuru mushobora kuza kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Ushobora no kuyakurikira live kuri website yacu ariyo www.btnrwanda.com. Dutangira n'amakuru twabateguriye ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 18 Mata umwaka wa 2022. Ubwo nyakwigendera Celestin Ntawirusha Amaboko yasezeho bwa nyuma ndetse anashyingurwa mu cyubahiro, aho uyu muhango waranzwe n'amarira ndetse n'agahinda. Inkuru irambuye twetegure na mugenzi wacu Ibarushimwe Bihoye iki Kevin Christian. Tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu 1982 nibwo Celestin Ntawirusha Amaboko yabonye izuba ku itariki 14 z'ukwezi kwa kane 2022. Nibwo kandi Celestin Ntawirusha Amaboko yitabye Imana. Yakoze akazi kenshi gatandukanye, imirimo igiye itandukanye, harimo kuba n'umuyobozi ndetse na executive, ariko by'umwihariko turamugaruka nk'umwe mu banyamakuru wakoreye ibitangazamakuru bitandukanye, harimo City Radio, harimo TV na Radio One ndetse na BTN TV yaramaze igihe akorera, ari nayo yapfuye ari umukozi wayo. Ndagira ngo kuri uyu munsi rero yashyinguwe, kuri uyu munsi yasezeweho ku mugaragaro, yanashyinguwe. Twegere bamwe muri benshi batandukanye batubwire Celestin Ntawirusha Amaboko yarinde, yari iki kuri bo, yaravuze iki mu mwuga w'itangazamakuru, mu rwego rwo kugira ngo turusheho kumenya Celestin Ntawirusha Amaboko ninde. Ndi kumwe na Sina Gerard, ni umushoramari ukomeye hano mu Rwanda benshi bazi, ndetse no kuri BTN TV yakunze kugaragara cyane, ari kumwe na Celestin Ntawirusha Amaboko. Sina, ngira ngo Celestin Ntawirusha Amaboko ubanza atari n'umunyamakuru gusa, mwari mufitanye n'ubundi bushuti bwihariye. Kuri mwebwe Celestin Ntawirusha Amaboko twaje gusezeraho uyu munsi yari mu ntoki. Murakoze. Celestin Ntawirusha Amaboko yari umunyamakuru w'umwuga uzi icyo akora, uzi akazi. Cyane cyane ndabivugira ko kuva Abanyarwanda bashyiraho imbaraga kuri Made in Rwanda, by'umwihariko k'umukuru w'igihugu adushishikariza kunoza umurimo, tukihesha agaciro mu byo dukora. Ngira ngo nanjye ubwo ntabwo nasigaye muri product dukora, ndashaka kuvuga izi zose zizwi, abakanga agashya karusha n'ibindi. Ariko rero umunyamakuru Ntawirusha Amaboko we yafataga umwanya wo kuza kundeba, akaza mu ruganda, akaza aho dukorera, akareba igishya kihari, akareba yasanga yenda tutaranagira n'igihe cyo kugira ngo duhamagara abanyamakuru, ubwo akadushishikariza icyo twakora kugira ngo izo products zigende hanze ku isoko. Muri rusange akadutera n'imbaraga kugira ngo dushobore gutangariza Abanyarwanda n'abanyamahanga muri rusange, akaba n'inyangamugayo, akagira umwete. No mu burwayi bwe yakomeje kujya akomeza kwihangana, ntabwo yabaye umuntu wafashwe n'indwara ngo abure gusa. Turamusura, dukora ibyo umukristo akwiye gukora byo kurwaza umuntu mugenzi we cyangwa umufatanyabikorwa. Ariko uyu munsi ku bemera Imana, bazi ko Imana igenera igihe ikaguhamagara igihe ishakiye, ubwo nicyo gihe cye. Bikaba bikwiye kubera abandi ntangarugero nk'abanyamakuru, ubunyangamugabo yakoreshaga n'umuhate n'imbaraga zo kuvumbura. Birumvikana twebwe natwe muri Entreprise Sina Gerard, urwibutso kuri Nyirangarama, intego ni uko duhora tuvumbura buri mwaka dufite agashya. Ariko noneho nawe ntiyarindiraga guhamagarwa. Niyo mpamvu abantu babonaga bakamubona nk'umuhungu wanjye, bakamubona nk'umufatanyabikorwa w'ikirenga. Ibyo byose ni byo koko, bitewe n'ubufatanye twafatanyaga.
mu iterambere ry'igihugu cyacu n'isi muri rusange mu kurwanya ubukene cyangwa twerekana ibikomoka mu maboko y'abanyarwanda n'ubuhanga mu maboko y'abanyarwanda tutegura ejo heza hazaza mu rwego rw'ubukungu twifuriza igihugu n'abanyarwanda muri rusange. Twakiriye umuyobozi mukuru wa BTN TV nawe hari byinshi yatangaje ku burwayi bwe, turagira ngo atubwire ku ruhande rwabo nka BTN. Celestin ari muntu ki umusanzu we mu itangazamakuru iterambere rya BTN waruwe? Celestin yari byose, yari icyo navuga all in one, yari umunyamakuru wujuje buri kimwe cyose, ntabwo yari umunyamakuru ukubwira icyo agomba gukora. Buri munsi ubuzi ukare bw'uwo musaruro. Tutirengagije ko kuba aho tugeze ubu ngubu Celestin bimwe mu bantu babigezemo uruhare rukomeye cyane, rukomeye cyane. Byakuri ngiye kuganya nageze amahirwe akomeye kugira ngo nkorane na Celestin. Ngira ngo nawe uri kuma interview ujya kuza kuri BTN nakubwiye ngo uzarebere kuri Celestin, ntabwo ari ibanga. Celestin ngira ngo icyo asigiye timu umurage we yawurangije, urugendo rwe yarurangije, icyo dusigaye gukora ni uko dukomeza gusigasira ibyo dusigiye nk'umunyamakuru cyangwa se nk'umuntu w'inararibonye twakoranye muri BTN. Nagize amahirwe kuba ariye mukoresha wanjye, ni nanjye ugize agahinda cyane kurusha abandi bose yanyuzeho, kuko asa nk'aho yanguye mu biganza mu buzima bwe bwa nyuma n'uburyo nagendaga nganira nawe. Kuba nanone yarakoreye BTN aribwo avuye mu bindi bitangazamakuru bifite icyo byongereye BTN, kuko afite aho yavanye experience, aho yakoraga ayizana iwacu. Ubwo ni ukuvuga ngo amahirwe twagize byabaye ihuriro ryawe yanyuze arizana muri BTN byongerera imbaraga timu. Mukabasinga Penina ni umuyobozi mukuru wungirije kuri TV One ni televiziyo Celestin Ntawurisha Amaboko yakozeho nyuma yo kuva kuri City Radio. Rero nk'ahantu Celestin yabaye agakora igihe kinini, twagira ngo tumubaze ese Celestin Ntawurisha Amaboko kuri bo nka TV One na Radio One yaravuze iki tubahaye ikaze? Murakoze cyane. Muratubwira Celestin yari muntu ki kuri TV One? Celestin yari umunyamakuru nyine nk'uko mubizi. Yari umunyamakuru utara inkuru zidasanzwe, ari nazo zadushize kuri page cyane tugitangira Radio One. Kuko ni umunyamakuru twatangiranye muri Radio One, tuza kugirirwa amahirwe ibana twongeraho na TV One, ari naho yakomereje. Celestin yari umunyamakuru w'umurava, umunyamakuru utiganyira, mbega aho umukenereye hose yarabonekaga, kandi yari social cyane mu bandi. Ugiye kuvuga Celestin uwo ari we ntago wabirangiza, kuko ni mugari. Ni umuntu utabonaga arakaye, ni umuntu utabonaga afite amakimbirane n'abandi. Urabizi ko muri sosiyete ibyo bintu bibamo, ariko Celestin yatubereye intwari kugeza dutandukanye pe. Yabaho yahereye kuri City Radio iwanyu no kuri BTN TV aho yarari kugeza kuri ubu, baravuga ko ari umuntu wari ingenzi no mu baturage, bivuze ko yabitangazamakuru na sosiyete muri rusange. Duhombye umuntu w'ingenzi cyane. Duhombye umuntu ufite ubumuntu, kandi ari cyo kintu cy'ingenzi muri society. Urebye ntago yibandaga cyane ku mwuga w'ubunyamakuru gusa, yari umuntu ureba na social aspect mu by'ukuri, akitaho kumenya eti ese nta nubwo bitangaje kumva ko yashinze ikipe y'abakobwa babyaye batageze ubwo batagejeje igihe. Ubwo ni ukuvuga yarebye ubwo bubabare arakurikirana, mbega niwe muntu n'uwo nguwo wasangaga ari wa muntu ushobora guhura nawe akakubwira ati akira bitanu nabonye amafaranga, mbega ni umuntu wishimiraga kubona abandi bishimye. Turabashimiye. Murakoze. Murakoze cyane. Mwe mu bantu bakoranaga na Celestin, mwihangane Fabiola. Celestin kuri wowe yari muntu ki? Celestin nicyo gusigiye uzamwibukira utazamwibagirwa? Celestin ntabwo namwibagirwa, yakoraga akazi ke neza, yitangaga Imana imiruko ridashira. Ku mibanire ye na bagenzi be mwabaga muri newsroom, wabonaga Celestin yitwara ate nk'umuntu wari mukuru mu itangazamakuru? Celestin yari urugero ku bandi twaje tuhamusanga, yatwigishije kwitangira akazi, nawe wabonaga ari umuntu kugeza ku munsi wa nyuma.
Mariya akoze inkuru urumva ko byibura nagapfuye asinziriye. Urakoze cyane Fabien. Bamwe muri benshi yaba bo bakoranye yaba abaturarwanda muri rusange bamwumvaga ndetse na bamwe mufatanya bikorwa ba BTN TV bavuga yuko ari igihombo ku gihugu, ari igihombo ku muryango w'itangazamakuru, ari n'igihombo ku muryango we muri rusange. Umuyobozi mukuru wa BTN yashimiye by'umwihariko abafatanyabikorwa b'iyi televiziyo bagiye batandukanye basanzwe babana nayo mu biganiro byayo bitandukanye bya buri munsi, ashimira uburyo babaye hafi y'umuryango mugari wa BTN muri bino bihe bitari byoroshye byo kubura nta urusha amaboko Celestin, ndetse akaba batarabaye gusa hafi ya BTN TV nk'umuryango, ahubwo banabaye hafi y'umuryango nyirizina wa nta urusha amaboko ko Celestin. Bamwe rero muwo mu muryango we nabo bavuga yuko babuze umuntu w'ingenzi kuko nta wirusha amaboko Celestin yakoraga byinshi ndetse byose bishoboka kugira ngo umuryango we ubeho utuje kandi utekanye. Ndi barushinwe biho iki Kevin Christian, iyi ni BTN TV. Imana ikomeze ihe Celestin nta wirusha amaboko yiruhuko ridashira. Mu yandi makuru twabateguye kati yakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye, aho hari abaturage batuye mu murenge wa Simbi mu kagari ka Mugobore bavuga ko bari mu icuraburindi baterwa no kuba babayeho nta muriro w'amashanyarazi bafite. Nimugiye ku ruhande rw'ubuyobozi bwo bizeza ko mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka bazaba batangiye kuhageza amashanyarazi, bagasaba abaturage kuzayabyaza umusaruro biteza imbere. Kevin Christian n'ubundi arakomeza. Aba baturage bavuga ko kuba badafite amashanyarazi ari imbogamizi ku iterambere ryabo, nyamara ngo badasibwa kubwirwa ko ngo muri sisteme bigaragara ko bacana. Imbogamizi bidutera nta terambere tugira, kandi urera dutuye hafi y'umujyi twahagombye kugira iterambere tukabona umuriro natwe tukayaducana tugakora ibikorwa bijyanye n'ibikorwa by'amashanyarazi, ariko tukaba dufite ikibazo rwose cy'uko nta muriro dufite, biratubabaje cyane. Ha televiziyo keretse bano bafite zino za mobisoro za zino zindi bino bintu bindi bitanga imiriro, wenda kuri bamwe barabifite ariko urumva ntago bigera ku bantu bose. Bikaba ari imbogamizi, biratugora. Ubundi hangaha bahashinze amapoto imambo z'amapoto kenshi bakajya batubwira nyine ngo umuriro ugiye kuza, imambo bakazishingura, ariko ubu ngubu kuba nta muriro dufite turahangayitse, nta terambere tugira. Njye nkanjye mfite umuriro, nashinga saro, nakora ibintu bigendanye n'imirongo, nanasudira nabyo nabyiga nkabikora, ariko ntabwo tubikora kuko nta muriro. Bamwe mu rubyiruko bavuga ko ari imbogamizi ku iterambere ryabo kuko usanga n'imyigire y'abanyeshuri igorana, bagasaba ko bahabwa amashanyarazi nabo bakaba bakwiteza imbere. Ntabwo tubasha kwiga neza kugira ngo tubone akazi, biratugora kuko dufite amashanyarazi twagera kuri byinshi, tukaba twabasha gukoresha izo mashini, tukaba twamenya ubumenyi bwinshi ako kubera nta muriro nyine na kintu tubasha kumenya. Turashaka ubufasha rwose byihuse kuko hano hantu ngo bigeze ngo kuba hafotoye ko hari umuriro ngo ducane, ariko mu by'ukuri ntabwo ducane ngo kuko ngo muri sisteme tugenda tuzama ko ducane, ariko ntabwo ducane, nta muriro uhari. Ubwo rero tukaba twasaba ubuvugizi kuko rwose mwatuvugana bakaduha umuriro. Turasaba ubuvugizi natwe bakatuvugira tukaba twabona umuriro. Turasaba ko mwadukorera ubuvugizi nyine tukagera kuri iryo terambere, natwe niko twageraho tukamenya ubwo bwenge, tukazabasha no kuba twakora ku kazi twaramenye ubwenge nyine twarize. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Simbi yabwiye BTN TV ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye kandi zirebwa n'iki kibazo hari icyizere ko bitarenze ukwezi kwa karindwi uyu mwaka aba baturage bazaba bahawe amashanyarazi. Hari gahunda erego ya nkoro ubufatanye na karere na rege ijyanye no gukonekita imiryango 23 mu karere ka Huye. Muri priorite rero harimo mirenge n'ubundi ifite abaturage benshi bataragerwaho n'umuriro w'amashanyarazi wo mu rero rusange, harimo wo mu mudugudu wa Rugarama hano nyine aho ngaho no kumbaza muri Mugobore, harimo n'umudugudu wa Seriganda nabo mu karere ka Mugobore. Ni proje rero ku makuru dufite ubu ngubu kumenya kugenda batubwiye kiriho ni uko abo muri rege baradusuye basuye ino mirenge yose Simbi, Kigoma na Ruhashya na Rwahiro, badusuye ngira ngo ni mu kwa mbere badahe promise ko bitarenga ukwezi kwa karindwi baba batangiye, kuko harimo
inzira yo gupiganirwa amasoko yo kubikora niho rero dutegereje igisubizo kirambye twakomeje kubana na rege nabo bakasura mu bihe bitandukanye niwo mushinga uhari niwo duteze cyane cyane igisubizo kikubazo basabye adafite umuriro ku muyoboro rusange bivuze ko muri uku kwezi kwa karindwi icyo kibazo gishobora kuba cyatangiye kuvugutirwa umuti cyane rwose yakomeje asaba aba baturage kwitegura bakaba batunganya amazu yabo ndetse abandi bakaba bategura imishinga ibyara inyungu bazakoresha aya mashanyarazi mu rwego rwo kugira ngo azabafashe kwikura mu bukene biteza imbere atari ukumurika mu nzu gusa. Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na private link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788 542 45 cyangwa 0788 664 658. BTN turayoboye muri services za live. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda Masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Hahiye kuri Canal Plus ibintu bihora rumuriro. Champions zikomeye ku mugabane w'Uburayi nka Champions League, Premier League, La Liga, Serie A, Ligue 1 na Bundesliga zose zigeze ahari ryoshye. Filme nziza, umuziki w'indobanure, ibyegeranyo byose n'ahandi wabisanga uretse kuri Canal Plus. Ubu dekoder n'ibikoresho byayo byose biri ku mafaranga 5,000 gusa, naho installation n'ubuntu. Gani duka rya Canal Plus rikwegera uyu munsi kuko iyi promosiyo izarangira tariki 31 Werurwe 2022. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 2200. Mama azikana na nzabu wambe. None se ko munabandi byabananiye wowe nkaba mbona ubikoze ibanga ni irihe? Ibanga ni ji ya sana yo mu gakombe. Ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe. Injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe, hari ya pome, iyicunga ndetse n'iyumwembe, maze uburyohe butaye mu muryango wawe. Abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekara yanyu. Ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana. Turacyari mu makuru havugwa hano mu Rwanda, na makuru dukomereje mu ntara y'Iburasirazuba. Abatuye mu mudugudu wa Nyabikiri ni mu murenge wa Kabarore mu karere ka Gatsibo, kuri ubu batangaza ko bahangayikishijwe n'amazi mabi bakoresha mu buzima bwa buri munsi bavoma mu kidendezi, akaba ari naho inka zishoka ndetse n'imvura iguye ngo ikaba imanuriramo imyanda, ari nabo bahera basaba ko ubuyobozi bwabafasha guhabwa amazi meza kuko yamaze kubatera inzoka ngo ndetse n'abana babo ntibagikura neza. Umuyange Jean Baptiste mu nkuru ku buryo burambuye. Aba baturage bakoresha aya mazi badaha muri aka kobo bavuga ko yamaze kubatera inzoka zitandukanye, dore ko ariyo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse bakaba bayasangira n'amatungo atandukanye. Baradahamo na kiriya kintu zabita ikiryabarezi, barashyiramo amajerekani bakadaha, iyo imvura yaguye arivanga inka ziraza zikanywamo, ndetse hari n'igihe hari umusazi ugeze akajyamo akanya akiyuhagira akagera gute. Ntibibatera inzoka? Bitadutera inzoka si urabona mfite iyi ndaro uko ntwite umukecuru. Aya mazi aratubangamira cyane kuko bagenda badahamo, baba mwashyamo n'ibidomora batabyogeje,
ni imvura yaguye ishyiramo amazi y'imvura hakuzura noneho n'ibindi byondo bikajyamo inzoka nizabura harimo abana benshi barwaye inaha cyane cyane utwana dutoya kandi byinshi bikomoka ku mazi mabi bavoma hano hantu kandi n'ayandi mazi abina meza uretse ayanga ayanga turayanywa tukayatekesha tukanayakaraba tuyasangira n'inka niyo zivoma ku musozi imvuriragwa hakamanuka umwanda wo ku musozi wose ukazukirohamo ayo mazi tugahindukira tukayavoma ni amazi mabi rwose turwara inzoka cyane cyane ku bana batoya ugasanga imikurire y'abana na abana baragwingiye kubera inzoka uretse kuba babo bavuga ko yamaze kubatera uburwayi butandukanye basaba ubuyobozi kuba bwabaha amazi meza byibuze bakarengera aba bana babo icyo twakifuza rero nuko leta y'u Rwanda yita ku baturage rwose hano inaha dufite ikibazo cy'amazi nuko yatumenyera amazi ikayaduhereza rwose cyo dusaba ubuyobozi hari amazi bari badukururiye nuko bakongeramo imbaraga none hayo marobine ari ku muhanda bazanye tukazatuyavo akabari wenda tuzatuvomaho twebwe turasaba ubuyobozi nyine ko mwaturenganura batukabona amazi meza inzoka zigakira wenda twe byararangiye twabaye gutya ariko abana batoya bakagira ubuzima bwiza Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarore uruje ni konsore avuga ko aba baturage badakwiye gukoresha aya mazi dore ko ari mabi akabashishikariza ko bagerageza kujya bakoresha amazi yo kuri robine nubwo nayo ari make muri aka gace gusa soza avuga ko hari imiyoboro migari y'amazi akarere kamaze kubemerera bagiye kuzabona ayo mazi kuko ni mabi yabatera n'ibyo n'ubundi bwoko butandukanye n'indoka zifata abantu ndetse n'inyamaswa ni ukuyirinda hanyuma ubundi amazi ya robine cyangwa amazi ya wasake iyo dufite abantu bagashaka ibivomesho bitandukanye bakajya bayatuka wenda bakamenya bati mu cyumweru aza rimwe cyangwa aza kabiri ku buryo umuntu yaba yizigamira ayo yakoresha mu rwego rwo kwirinda ko nayo yandi yanywamo niyo kongera amavomo wenda twavuga yuko isoko yabazaniraga amazi icyo twabonye ni uko akarere twatwo kongereye undi muyoboro w'amazi ku buryo wenda ahandi niba yaburaga cyane byazagabanuka niba umuyoboro waboherezaga y'amazi uyu munsi tukaba twarabonye undi muyoboro witwa Minago kandi bavugaga ko bashobora kuwuhuza kuko babonye uwo ufite amazi menshi ubwo rero icyo twavuga ni uko umuyoboro wundi bari bawufunguye hambere aha ngaha bareba mu igerageza y'uko amarobine yose yashyizeho azana amazi ubwo rero turizera ko nibihuzwa amazi ku nyaburaga n'iminsi myinshi azagabanuka muri uyu murenge hakunze kumvikana abaturage mu bice bitandukanye bavuga ko bakoresha amazi mabi ndetse ko yamaze kubatera uburwayi butandukanye harimo abo mu mudugudu wa Bihinga duherutse kuganira nabo ndetse n'abo mu mudugudu wa Kanama aba bose bavugaga ko amazi bakoresha yamaze kubatera uburwayi butandukanye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo ahandi mu murenge wa Kabarore Arakoze mugenzi wacu Muyange Jean Baptiste tukiri muri iyi ntara y'Iburasirazuba polisi y'igihugu ikorera mu karere ka Kayonza yafashe umugore ukekwaho kwaka umuturage amafaranga agera kuri miliyoni 2,800,000 amubeshya ko ari ofisiye muri polisi y'u Rwanda amwizeza kuzamura uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga ubundi akamubura uyu muturage witwa Dusabe Maria Grace yafatiwe mu mudugudu wa Video akagari ku Rugarama mu murenge wa Gahini mu karere ka Kayonza ku cyumweru tariki ya 17 umwaka wa 2022 uyu Dusabe Maria w'imyaka 35 y'amavuko akekwaho kwaka aya mafaranga undi muturage witwa Majyambere Silas agahita mubura ni mu gihe umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba SP Hamduni Twizeyimana yavuze ko gufatwa kwa Dusabe Maria byaturutse ku makuru yatanzwe n'uwo yambuye yari amafaranga angana na miliyoni 2,830,000 SP Hamduni Twizeyimana avuga ko uyu Dusabe Maria akekwaho kuba yaritaga umuofisiye mukuru muri polisi y'u Rwanda bigeza naho yizerwa n'umuturage nyuma yo kumureshya ko azamufasha kubona uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga yavuze ko mu kwezi k'ukwakira umwaka ushize 2021
Uyu Dusabe Maria yaturiye umuturage uruhushya rwe rw'agateganyo ndetse n'indangamuntu n'amafaranga 600,000 kugira ngo azamuhe uruhushya rwa burundu. Ati hashize ukwezi yamusabye andi 1,500,000 avuga ko arayo kongeresha agaciro uruhushya rw'agateganyo rwari rwararangiye ariko ntiyanyuzwe kuko na nyuma yaho yamusabye andi 700,000 havuga ko arayo gutanga kugira ngo uruhushya rubashe kuboneka. Espi Twizeyimana yongeyeho ko kuva ubwo umuturage atongeye kumuca iryera ndetse iyo yamuhamagaraga ntiyafataga telefone kugeza ku cyumweru ubwo yamurabutswe mu gasantire ka video. Uyu Dusabe Maria agahita yiruka amwihisha niko gutanga amakuru kuri polisi maze aza gushakishwa arafatwa. Espi Twizeyimana yasabye abishora mu byaha by'ubwambuzi gukura amaboko mu mufuka bagakora bakiteza imbere aho gushaka gutungwa n'iby'abandi babonye biyushya kuya. Yasabye kandi abaturarwanda kuba maso bakirinda bashaka kubacuza utwabo bakihutira gutanga amakuru mu gihe hari uwo babonye bigerageza. Uyu Dusabe Maria yashyikirijwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukorera kuri sitasiyo ya Rukara kugira ngo hakomeze iperereza naho kubijyanye n'amategeko ingingo y'174 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yiyitiriye izina ritari ryo cyangwa umurimo hadafitiye ububasha cyangwa akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko ari ikibi kizaba kuri ubwo abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko yanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 nihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 1,000,000 ariko atarenze 5,000,000 naho ingingo ya 281 iri tegeko iteganya ko umuntu wese witirira urwego rw'umwuga wemewe n'ubutegetsi impamyabushobozi impamyabumenyi zitangwa n'urwego rubifitiye ububasha cyangwa ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa bashyizweho n'urwego rubifitiye ububasha abakoze icyaha yabihamijwe n'urukiko yanishwa igifungo kitari munsi y'ukwezi kumwe ariko kitageze ku mezi 6 ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'500,000 ariko atarenze 1,000,000 cyangwa se 1 gusa muri ibyo bihano. Mu yandi makuru twabateguriye reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi. Abayobozi bo mu nzego z'ibanze batuye mu murenge wa Nyamiyaga ndetse na bamwe mu bayobozi b'akarere ka Kamonyi basuye ingoro y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ku murindi w'intwari maze bashimira cyane Inkotanyi bavuga ko ngo gusura amateka bizabafasha kurushaho gukora neza imirimo bashinzwe. Inkuru irambuye na mugenzi wacu Mahoro Samson. Abayobozi b'inzego z'ibanze bagera ku 150 bo mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi ndetse n'abavuga ari kumvikana muri uyu murenge baherekejwe na bamwe mu bayobozi b'akarere ka Kamonyi basingore y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ahazwi nko ku murindi ndetse n'ingoro y'amateka y'urugamba rwo guhagarika genocide yakorewe abatutsi mu 1994 iherere hakore inteko nshinga amategeko y'u Rwanda. Abandi bamwe mu bayobozi baganiraga na BTN TV bo mu nzego z'ibanze bavuga ko ngo byabateye ubwuzu kubona amateka bamwe muri bo bumvaga. Dushingiye rero ku rugendo shuri twakoze uyu munsi njyewe numvishije bimpaye imbaraga nyinshi cyane kuko ubu tugiye kugisubira aho twaturutse dufasha abo twasize kuko twaje turi intumwa z'abandi tubabwira uko igihugu cyafashwe kuko urugamba rwatangiye tubasobanuriye neza noneho natwe turusheho no gukunda ibyo twatorewe turushaho no gufasha abo twasize abo bose kuko aya mateka bamwe twabyumvaga mu magambo ariko noneho twageze aho byabereye nyirizina. Ntabwo navuga ngo sinari nyaza keretse utabaga muri u Rwanda cyane cyane wari imyaka mfite hari kitubwira na buri wese yabibona ariko ikintu cya mbere gishimishije kubona nk'ingabo zitanze zirwana nta ubundi kugira ngo utsinde ni uko ufite intego kuko kumva umuntu abuzwa uburenganzira bwo kujya mu gihugu cyamubyaye kandi ari umwe n'igihugu nk'abandi banyarwanda byari biteye ipfunwe bigatuma cyane cyane njyaho twagiye tuganira babaga mu Nkotanyi bambwiraga bati uzi kwitwa umunyamahanga ukitwa impunzi kandi ufite igihugu cyakubyaye
buri wese we ntabita telefone cyangwa kimutera imbaraga kugira ngo yibohore asubire mu cyangwa cyaje bakomeza bavuga ko ngo nk'intumwe bagiye gufasha abasigaye baje bahagarariye ndetse ngo bagiye kurushaho gusaba urubyiruko gukunda igihugu ndetse no kukitangira aba bayobozi bashimira cyane inkotanyi zafashe umwanzuro wo kubohora igihugu biturutse ku bwitange ndetse no gukunda igihugu kandi sititaye ku mbogamizi zari zihari biduhaye imbaraga rero nyinshi cyane kandi biduhaye n'ubundi butwari kandi turashimira n'ukuri ingabo zacu zitanze ku buryo buteye ubwuzu cyangwa uburyo buteye amatsiko shishikariza n'abandi bantu bose batari babasha kugera inahangaha kugira ngo bahagere barebe uburyo ingabo zacu zitanze natwe turushaho gukomeza gutera ikirenge mu cyo bateye twigira imbere tugera ku byiza byinshi murakoze tubere imbarutso nziza bitubere inzira nziza impinduka iboneke ingabo zaritanze abanyapolitike baritanga bakoresha imbaraga nyinshi zishoboka badahembwa badafite n'ubundi bushobozi buhambaye natwe rero ni uwo murongo sibyo uwo murongo dushaka kugenderamo ni umurongo w'ubwitange kandi nyine isoko ni iyingiyi Tahemo Kajanda Mase ni umunyamabanga nshinga bikorwa w'umurenge wa Nyamiyaga avuga ko ngo ubumwe bw'abanyarwanda bwakagaragarije buri wese ko hari icyo ashoboye hashingiwe ku musingi mwiza bahawe n'inkotanyi akomeza avuga ko ngo ibibazo bidakwiye kuba imbogamizi ahubwo bikwiye kuba imbaraga zo gukora kurushaho mu by'ukuri njyewe mu ijambo rimwe nemera ko agaciro dufite uyu munsi nk'abanyarwanda isoko irahangaha kandi nta muntu nanone nta muntu uyu munsi twavuga ko ariho akora ibitangaza ahubwo turiho turakora tugendeye ku rugero abatubanjirije bakoze ahubwo icyaba gitangaje ni uburyo twebwe twananirwa kugera ku bikomeye nta n'amasasu aturi hejuru urugendo rw'imyaka ine inkotanyi zamaze zirwana zidahembwa bazirasa n'ibindi ni urugendo rukwiye kuduha imbaraga kugira ngo twebwe uyu munsi waba urwego umuntu uwo ari we wese yaba ariho mu nshingano wahawe mu nshingano wemeye tumenye ko dufite inshingano zo kugaragaza buri wese icyo ashoboye tubikuye mu ndangagaciro z'ubwitange tuzikuye mu cyerekezo kigali inkotanyi zari zifite z'ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda rero bwatubera umusingi wo kugira ngo tubone ko ari abagore barashoboye urubyiruko barashoboye abantu bakuru barashoboye buri wese mu cyiciro arimo yakora kandi agakora neza cyane ko uyu munsi dufite amahirwe umusingi urahari w'ubwitange umusingi urahari wo gukunda igihugu umusingi urahari wo kuba twagera ibyo dushaka kugeraho tudakize imbere ibibazo ibyo ari byo byose ntabwo inkotanyi zabaye hano mu by'ukuri ari muri paradizo zahabaye mu gihe cy'ibiganiro mu gihe cy'urugamba n'ibindi umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr Nahayo Silveri ashima cyane ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamiyaga kuko ngo bwatumye biga kandi akavuga ko ngo bigiye kubaho impinduka nziza akomeza avuga ko ngo baje ku isoko bavomaho imbaraga kandi ngo byabigishije ko byose bishoboka ku rugamba rw'ubwitange iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ahamere ndi ku ngoro y'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu ku murindi w'intwari ni mu karere ka Gicumbi mu ntara y'amajyaruguru Malaika Pamper siri kuri standard y'iburayi ikoze mu ipamba ijana ku ijana ku buryo ifata amazi umwana akaba yayirara nijoro ryose adahinduriwe Malaika irorohereye cyane si zimwe zikanyereye zikubora amayasha y'abana igiciro cyo kijyanye n'ubwiza bwazo nimugure Pamper se Malaika muzitwarane na ranjete zazo umunezero utahe mu muryango waba urangura waba ugura kuri detaye Malaika urayisanga muri shi winjiriye mu marembo arebana na gare komeza iburyo bwawe ni mu muryango C054 urahasanga kandi n'imyambaro y'abana iteye amabengeza ibi byose kandi wanabigurira muri downtown hateganye na Lagarete mu muryango J46 telefone yo ni 078 846 44
Ipasika, hitamo Star Times kubw'ibyishimo bitagira ingano. Amashene akunzwe abana nka Star Times Kids, Cartoon Network, Nickelodeon n'izindi nyinshi. Na ya seri yitwa Brothers season ya kabiri yagarutse kuri novela E+ kuva ku ya 21 Werurwe. Dore Imana idasanzwe ku bana bacu kuva ku ya 15 Werurwe kugeza ku ya 17 Mata. Star Times yabazaniye buke y'abana. Ishyura abonema y'ukwezi uhabwe yisumbuyeho wakongeraho igihumbi ubwa habwa buke ya shene z'abana kuri Star Times. Harani ibyishimo by'abana ku mashini y'abana ya Star Times. Uguze abonema cyangwa dekoderi yinjira mu banyamahirwe bazasangira miliyoni 200 za promosiyo zigizwe na abonema, amafaranga y'ishuri n'ibindi byinshi. Star Times, ibyishimo ku bana. Sheri, unari na tarisa wose? Isa neza ariko ivanye miyo kazi. Sheri, cyangwa nambara aka gashati? Nta kibazo nawe ko ni keza. Oya, ibyiza ni ukwambara ino jezi. Ariko se bite, kwabuze amahoro, usyo kwambara? Umva ahubwo nawe, shaka imyenda ya fresh, ntazansebya. Imbere yo Bumiyang na Ronaldo. Inzozi zabaye impamo na Gorilla Games. Kina na Gorilla Games ubona amahirwe yo kuba umwe muri batatu bazatsindira igihembo cyo kujya mu Bwongereza kureba match ya Arsenal na Man U live mu kwezi kwa kane 2022 mu Bwongereza muri Emirates Stadium. Sheri, detaire twagiye. Nanyi natsindiye itike ya Gorilla Games. Icyo ubura gusa ni iki? Ni passport. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Mwese mukoresha ikoranabuhanga, tubafitiye inkuru nziza. ITech yabazaniye system ifasha muri education management mu bigo bya kaminuza, amasegonderi, primaire ndetse na incuke. Ifasha mu gukora indangamanota, kwishyura mukoresheje telefone cyangwa banki bigahita biboneka muri system, kumenyesha ababyeyi igihe umwana yagereye ku ishuri ndetse no kohereza abana SMS zibamenyesha. Tubafitiye kandi system ifasha abafite inzu nini cyangwa nyinshi zikodeshwa kuboherereza fakture y'ukwezi ndetse nayo bagezemo muri system no kuri telefone, hamwe no kwerekana nyirinzu ibyumba bikodeshwa n'ibidakodeshwa. Namwe mwese mushaka gukoresha ikoranabuhanga mu byo mukora, ni mutugane kuko tubafite ibisubizo by'ibyo mumaze iminsi mwibaza. Dukorera ku muhima hejuru ya Kenkayori Beta hafi ni posta, aho ku bindi bisobanuro wadusanga kuri izo nimero. ITech, be smart, choose smart. Tekno Yes Phone imena mu kubagezaho telefone za rurangiza, tukabaza nizihiga muri byose. Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 60 ndege, ububiko bw'amashiga 256, umuvuduko wa rame y'amashiga 8 na Android ya 17, n'izindi nyinshi nka Come On 17 Pro, Spark 7 ku giciro cyo hasi cyane. Tubashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe, ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promosiyo ihebuje, aho ugura telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 23 25. Muri Yes Phone, umukiriya ni umwami. Ikaze mu makuru havugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abasirikare babiri bo mu ngabo z'iki gihugu barashe abantu 15 barabica bitewe n'ubusinzi, nk'uko inzego z'ubuyobozi zabitangaje ku munsi w'ejo ku wa mbere. Umusirikare umwe yishe abagenzi 8 akomeretsa abandi 7 bari mu bwato mu kiyaga cya Tanganyika mu majyepfo y'intara ya Kivu. Uko umuyobozi ku rwego rw'ibanze Meka wa Yamutipura yabwibiro ntaramakuru by'abafaransa AFP. Uyu muyobozi yavuze ko abishwe bose ari abasivile barimo abagabo, abagore ndetse n'abana. Naho umuvugizi w'igisirikare muri ako karere Mark Erongo yatangaje ko uwo musirikare uzwi ku mazina ya Rukusa Kabamba nawe yishwe n'abaturage kubera uburakari. Ku cyumweru kandi undi musirikare yari yarashe ndetse yica umusirikare ufite ipeti rya koloneli hamwe n'uwamurindaga, nyuma yica abandi basivile 5 muri teritwari ya Jugu mu ntara ya Ituri. Uwo musirikare kandi nawe wari wasinze
yaje kuraswa na mugenzi wa hitapfa. Umuvugizi w'igisirikare muri Ituri Lieutenant Jean Ngongo yatangaje ko bamagana iyo migirire mibi yabereye ahantu hatandukanye. Agata mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru abantu batandatu bakomerekejwe na grenade yatewe mu kivunge cy'abantu bikozwe n'abasirikare bari bakurikiye umusore mu gace ka Masisi. Izi ntara zayogojwe n'umutekano muke uterwa n'imitwe yitwaje intwari hamaze imyaka igera kuri 25 uva muri Gicurasi umwaka ushize mu 2021 zashyizwe mu bihe bidasanzwe zihabwa ubuyobozi bwa gisirikare ariko kugarura amahoro biracyari kure nk'ukwezi. Naho umutwe w'iterabwoba Al-Shabab wavuze ko ari wo uri inyuma y'ibisasu bya bombe byatewe ku nteko ishinga amategeko ya Somalia ku munsi w'ejo kuwa mbere bikaba byarakomerekeje byibuze abantu batandatu mu gihe inteko yari iteranye. Ibisasu byumvikanye bigwa mu nteko ishinga amategeko abantu benshi barakomereka ariko nta bayobozi batuwe bafashwe n'ibisasu birimo ibyaguye ku nyubako y'ikibuga cy'indege kirinzwe cyane cyegereye inteko ishinga amategeko umurwa mukuru Mogadishu nk'uko abayobozi n'ababibonye babitangaje. Umwe mu bashinzwe umutekano yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP ati kugeza ubu nta makuru arambuye dufite ariko ko guturika kwatewe n'irasa rya Mortier abadepite bari imbere mu nyubako igihe ibyo byabaga ati bo bari bafite umutekano. Umutangabuhamya witwa Abdoukadir Ali yagize ati nari muri ako gace igihe ibisasu bya Mortier byageraga hanze y'inyubako abadepite bari bateraniyemo hata abantu benshi barakomeretse byoroheje mu guturika kumwe. Iyi nkuru ivuga ko abadepite bagombaga kujya n'itariki y'amatora yo gushyira abaperezida y'imitwe yombi inteko ishinga amategeko intambwe ikurikira mu nzira yatinze yo gutora perezida mushya uzayobora iki gihugu. Abayobozi bavuga ko seni izatora ku itariki ya 26 Mata naho abadepite bakazatora ku munsi ukurikira kugira ngo bashyireho abayobozi babo. Kuwa kane w'icyumweru gishize nibwo abasenateri n'abadepite bashya bagize inteko ishinga amategeko barahiye nyuma yo gusubikwa umwaka urenga. Ntitwasoza amakuru avugwa hanze y'u Rwanda tutavuze ku ntambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine. Kuri ubu perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine yavuze ko ibitero by'Uburusiya kuri ubu byimukiye mu gice kizwi nka Donbas mu burasirazuba bwa Ukraine. Ukraine yatangaje ko nibura 30% by'ibikorwa remezo by'igihugu byasenywe cyangwa se byangijwe. Naho perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye kuganira n'ibihugu byo mu Burayi ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine. Urugamba rukomeye kuri ubu rurimo kubera mu burasirazuba. Guverinoma ya Ukraine yatangaje ko ingabo z'Uburusiya zatangije urugamba rukomeye rwo kwigarurira uburasirazuba bwa Ukraine ahazwi nka Donbas. Umunyamabanga w'akanama gashinzwe umutekano muri Ukraine Oleg Danilov yavugiye kuri televiziyo ati muri iki gitondo hafi y'ibirindiro byose muri Donetsk, Luhansk na Kharkiv abateye bagerageje kurenga ku birindiro byacu. Ni imvugo yashimangiwe na guverineri wa Luhansk Seli Gaidai. Ubutumwa yanditse kuri Facebook ati ni mu kuzimu ibitero byatangiye bimwe tumaze ibyumweru tuvuga ati harimo kuba imirwano muri Lubizne na Popasna imirwano irimo kuba no ku yindi mijyi yari ituje. Umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine we yatangaje ko Uburusiya bushaka kwigarurira ibice bya Donetsk na Luhansk no gushyiraho inzira y'ubutaka igera ku gace ka Crimea bigaruriye. Igisirikare cyatangaje kuri Facebook ko intego nyamukuru z'umwanzi ari ugusenya ibirindiro by'ingabo za Ukraine muri Luhansk na Donetsk no kugenzura byuzuye umujyi wa Mariupol. Nibura kimwe cya gatatu cy'ibikorwa remezo bimaze kwangizwa. Minisiteri y'ibikorwa remezo ya Ukraine yatangaje ko ibitero by'Uburusiya bimaze gusenya cyangwa kwangiza 30% by'ibikorwa remezo bikaba bifite agaciro ka $100 million ya Amerika. Ministri Oleksandr Kubrakov yabwiye Reuters ko intambara imaze kugira ingaruka kuri 20% kugeza kuri 30% by'ibikorwa remezo byose ngo bikaba byarangiritse ku bipimo bitandukanye ndetse bisenywa ku bipimo bitandukanye. Naho abasivile 4,890 bamaze kwicwa mu gihugu cya Ukraine, ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburenganzira bwa muntu ryatangaje ko abasivile 4,890 bamaze kugwa mu ntambara yo muri Ukraine guhera ku itariki ya 24 Gashyantare ubwo Uburusiya bwatangizaga iyi ntambara. Iyi mibare ya OHCHL garagaza ko abantu haba sivili 2,272 bishwe
naho abagera ku 218 bagakomereka, benshi ngo baturikanwaga n'ibisasu byatewe aho babaga bihishe. Ika makuru menshi ajyanye n'intambara irimo guhuza Uburusiya na Ukraine yatangiye kwa 2024 Gashyantare. Intambara imaze gusiga ingaruka nyinshi uretse ubuzima bw'abantu burimo gutikira nahungabanyije ubucuruzi mpuzamahanga ku buryo ibiciro by'ibintu byinshi birimo ibikomoka kuri peteroli n'ibiribwa nk'amavuta yo guteka ingano n'ibindi kuri ubu biri kubura ku isoko ibibonetse kandi nabyo kuri ubu birahenze cyane. Aha ni naho dusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikira komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye ku isaha y'isatatu n'amakuru ku buryo burambuye. Ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Ndabakunda.